Korana hano di. Igirayo. Wow. Basi reka tuganire. No, no. Oh. Thank you. Izina rya Yezu. Amen. Thank you. Muryoherwe. Oh, cheers. Cheers. Oh. Akandi kantu gato, sibyo? Okay. Wow. Okay. Ni mwiza, nakwishimiye. Murakoze. Ariko nakuze ko hari umuntu nari ntegereje. Umuntu nanjye ndi umuntu. Sinzi impamvu uri kumpa keya zose. Buriya amahirwe azarimo mu buzima. Uyu munsi njye umugisha wawe kumana nanjye. Hari umuntu uvuga dore. Babaye. Kamubaza ahantu ageze. By'umwihariko hano nta network ihari. Irahari. Ndabona yambuza ahubwo. Kamubaza ahantu ageze. Buretse. Umuntu umwihorera. Buretse ni umuntu dufitanye gahunda. Suri kujyayo. Buretse. Ntacyo bitwaye. Gumaho. Gumaho. Ese twari tuziranye? Turamenyanye ariko. Ariko ibi birahagije. Ngareka. Urashaka se ngusige ngende? Izuba ryo muri Afurika naryo Mana rimeze nabi pe. Iyo nigumira aho nari ubundi najyagayo. Umugabo yarananiye. Ngaho Mana ninde uri mu bagore, ninde uri mu bakozi, ninde uri mu Mana yo mu ijuru we. Hamagara umukuru we numve. Numva ari byo ejo yamenye. Hamagare numve tu. Ariko icyo nzamukora we ntabwo akizi. Nkajya nzamwicaraho kandi mwicaraho agasuragura cyakane nyamagara. Ntabwo azongera kujya muri bariya bagore. Ubona ko ntaramwicaraho. Allo. Wara bite? Amakuru. Umva ndagushaka mu rugo cyane, babariruze rwose wihuta ariko. Sinumva se uri hafi yo mu rugo. Babara wihutuze tuvugane. Nyihangane ibyo warimo byose byihorere uze undebe. Ndagushaka cyane pe. Sawa ndagutegereje iminota 3. Maze ndebe ibyo ari buza mbeshye. Hamagare na Kanyanara. Nyana nawe numve azero abura Kanyana ubundi. Kanana mwana ni wanshutse ngo tugaruke muri Afurika. Ubundi ntabwo twari kugaruka rwose. Sha. Numve. Umugabo arandembije pe. Buri munsi ndi rumahane n'umugore wa Mayira na Mayira. Ninde uri gutanga amafaranga n'umugore wa Mayira na Mayira. Ubu nazabivamo. Nazahomba. Yego Kanya, bite? Uri he? Ubwo se umukobwa agiye gusa ntabwo umva. Mbabarira niba ukiri n'iwabo muzamukane ngwino ndagushaka cyane agize ikibazo. Kandi umva nkubwira wa mukobwa we amagambo makeya, urabizi ko uriya mugabo atazi kuri umwana wanjye. Nta nubwo agomba kubimenya, uze witonze arajyana umuntu w'inshuti yanjye w'umwana dukundana, wumve ibibazo byanjye, banguka gira vuba. Iminota nk'itanu rwose ubu ngezeho. Tega moto ndazishyura. Shinze umugabo buri munsi. Mutegereje none umunsi nibwo ari bumenye, ntamenye uwo ndi we. Umunsi buri munsi. None ningenda amaze ngurisha imitungo yanjye yose nigende, ubundi niyimwoshye. Reka dutware ibintu tubyegeze imbere. Ngaho reka rero. Reka ntegereze umuntu tuvugana nyuma. Icara no mubwira ko ngomba. Mbwira mpagaze nta kibazo. Mbwira mpagaze. Mbwira mpagaze dore umuntu uri kumpamagara. Mbwira mpagaze. Ariko urabigenda. Yego? Okay. Ahitamo utuntu tubiri. Yego. Urampa bizongenda cyangwa ngume hano. For what? Urahitamo. Kubera iki? Urahitamo. Byose. Just a kiss ngende cyangwa ngumane. Byose nta kintu nshaka, hari umuntu ntegereje dufitanye gahunda. Wabyumvishije? Umuntu. Yego. Reka ufashe kumutegereza. Ese urumva ufite amatwi yumva cyangwa? Se twari tuziranye? Turamenyanye ariko sitwa Kanyana. Yego. Nkomeze. Urumva tutaziranye. Makabizu genda. Ibi ni ibiki kweri? Kahita makabizu ngenda. Udatuma ndakara. Tumutegereze araza ryari? Udatuma ndakara kandi nta mutima mfite wo kukurakara, ntabwo tuziranye. Ese ukeka ko ari wowe wenyine uzi kurakara nawe ndakare? None se aho wari wicaye hariya uje hano twari dufitanye gahunda? Ntaho mvuye amaze. Nese njye nawe twari dufitanye gahunda? Turayigize kwigira bisaba. Ku mbaraga se? Imbaraga nakubwiye ngo mfitanye umuntu dufitanye guhura, waduha umwanya. Hari ikibazo? Umwanya? Yego. Nawe naza mu mwanya mbanze nguvugishe. Cyangwa umaye kiss yigendere kure. Twicare tumutegereze. Okay. Sawa. Maze ndo. Abakobwa beza mwabaye mute? Please wambabarira. Nkubabarira iki? Wambabarira. Kigali we. Nese ugiye no kuntuka. Yagututse se? None uri mu biki? Njye nawe twari tuziranye. Iki gitwa nta na kimwe. Kireba gusa. Ntukangire. Ariko se bite byawe? Oh, byana kamobwe. Nuko utese? Damaze. Ni fanta ndani niyo wayishyuye. Genda, genda please. Genda, genda, genda. Kimeze gusa. Ega. Nako kibona gusa n'ubwiza. Sawa genda, wagenda. Kose yowe nategereje mana. Allo? Uri hehe se? Ese ahantu wambwiye ngo usanga? Sawa, sawa reka nze duhure. Sawa. Muramo bimeze bite cyane meza kabisa. Ndabona baraguze icyuma none bayita boxer. Boxer. Ampaye nka rero. Iyi ni danger. Nabyibushye rero. Ifaranga rihari kabisa. Bimeze bite se? Cyane hari kabisa. Ndabona ntacyo baye. Bagufashe neza. Ariko nujya uhinduka ni ukuri ni kare. Ntaruretse no kugusura ni ukuri pe. Stari. Nabyemera rero. Meze neza ariko. Ntabwo bari n'ibyaha bindi ko ari iby'iyi minsi nyine. Meze neza se mu rugo? Nta mutima mubi. Ibintu byinshi mu gihe gito. Ujyangaza nawe rwose. Umva ni kwa kundi ni ibintu byinshi mu gihe gito. Ariko nibyo. Ariko nawe ntacyo mbaye ni ukuri. Siporo uracyazikomeje cyangwa? Nibyo ndimo. Ibyo ndimo rwose. Siporo la. Bikaze. Ushobora no gukora kiribita. Yego kumana oya izo ntabwo ndazigeraho. Arashaka kiribita kugira ngo nzakirihutire aho ngaho. Aho uzambona ijosi hose nkora risubire. Kiribite mu gihe gito. Nimba ndi kunywa nkora kiribite, nimba ndyamye kiribite, nimba ndota ni kiribite. Niyo mpamvu ubona izo nizo ushaka uzanyigisha za kiribite, ushaka uzakubitira uriya murumuna wawe nkamwumva. Mpereza ibyanjye. Ibihe se kandi? Ma zana. None ko nguhe iki? Baranzi nanjye sinjya niba. Mpereza amenyo. Sinjya niba. Mpereza ibyanjye. Mane twakinaga mane twakinaga twakinaga reka nyuguhe. Ufata inyoko umwambura umukinisha umugore. Twakinaga reka nyuguhe mane. Mpereza ibyanjye. Mane twakinaga reka nyuguhe. Reka nyuguhe. Akira. Mpereza. Akwica. Mpereza telefone yawe. Yapfuye. Ndakishe. Nigishaka kujya kwa muganga mu yagiye. Aho hayasigiye ko batari buyampe. Neza na telefone yanjye. Iri. Nayo mfite. Nayo mfite. Abantu b'iki gihe impano ziko batajya banakina abana. Zikwanyisha ko ikigabo kingana kuri kubitwa n'umuntu ungana kuriya we ikibazo. Rero agakombo ko hasi ntibayajyanye. Amaki wajyanye. Ndayahombye. Amaki se? 10 ryose amafaranga. Amafaranga bavuye. Kuna komeye kuva ikintu. Amafaranga dore ni kuri abanzi. Nase kandi ugiye kumpu. Nese bigende bite? Dore ndabona asize nabyo reka banze nyinywe. Yari yaje no kwaguruka icyaho ngaho. Yari yaje. Ese ubundi bite byawe? Ibiki se kandi? Ibiki se? Urambaza iki? Haguruka dutahe. Dutahe se iriya byari nkayinywe? Yebye haguruka. Ikigoryi. Haguruka tugende ugatsinda. Haguruka ugatsinda. Kwasuye ibintu by'uyu munsi. Azulu uranywe. Wasanga mu rugo. Umugore none araranyica. Wowe madamu Peter. Simbura ntabwo yo. Amubwire. Nwareye kumva ko uranyica. Yewe. Uko urumanyisha ibintu ngareye mu rugo. Nese yo ntuzatawatse. Hari umugabo nagiregereje uzaza kungurira agacupa avuye kwa Mayira. Ugira ngo iki? Ngo Mayira ngo iki? Kungurira agacupa avuye kwa Mayira. Mayira. Hari umugabo wundi arongorera umugore. Amwita nde? Bamwita Ere. Iki? Bamwita Ere. Acha hamagara umugore wawe. Bwira nimero. Nimero z'umugore wanjye 0 7 8 22 35 0 25. Mugore cyangwa mwivugisha? Mwivugisha nta kibazo, nde yanyica. Yakwica. Okay. Oh. Ni madamu Peter tuvugana. Yes. Umugabo wawe muvanye mu kabari naramucyuye. Hano hari ndasubira. Uri he so? Ndasubira. None se ayo masengesho aruta umugabo wawe uri hano ugiye gupfira ku muryango? Ariko abagore b'iki mwabaye mute? Uraho gusa. Ntigise uri gusa gusa umugabo ahari unaho ruhazi igicucu gusa. Uri gusa utazi n'umugabo wawe. Ndavuze ngo ubu tuvuga ngiye kumusiga hano yapfira yagira iki ntango bindeba c'est tout. Uri kunyumva neza? Wa mujinga. Ndasubirayo nimba nkawe ese ngendo muzamu hano. Ngo twumvikane Peter rero. Urugo si urwawe? Ni urwawe. Aha ntabwo ari urwanjye nyine. Okay, guma ngaho guma rero. Guma iwawe ndavuze ngo guma iwawe. Ni wanjye. Ninkura ku muhanda. Ninkura ku muhanda. Abajya ku muhanda. Ndetse mutumiza ashinzwe umutekano ngo twari n'undi urananiranye. Wanjyana hehe se? Ni ibyanga. Buno babaza afara ko kujya kogosha ibyangombwa byawe cyangwa hose ubusasi. Umuntu w'umugabo. Ndayanywe. Akanywa inzoga akahambira ukageza. Bavuze ngo guma aho ngaho. Guma aho ntuhave. Sigaye nsuzugura urugo wanasinze urumva? Gumaho. Umaze iminsi unkorera urugo. Iyo wambwiza ukuri. Umva. Nzagushakira abantu bazajya bagukubita. Nta banjye. Abantu bambaye banyangira iki koko? Umwana mwiza dore n'uyu mugore uzi gusa yagiye mu bagabo ngo yagiye gusenga.